Mu minsi yashize nahamagawe n'umukuru w'ingabo, arambwira ati hari ba ofisiye nafunze kubera ko bari bari mu bintu bidasobanutse. Ndamubwira nti ni ibiki? Ndamubaza ni ibiki? Arambwira ati ndetse umwe muri bo yari yaratumwe hanze ku kazi, nagiye kumva numva ngo ari hano, yarabeshye aza mu bintu biraba. Ati naho ati hari ibintu biri muri aka karere yajemo, izi ni ibiki? Ati ngo hari ibintu byazamutse by'amoko. Amoko byasubiriye kandi Abahutu, Abatutsi, bya bindi byarimbuye u Rwanda, icyo cyamuzanye. Hatoya ati noneho bifite indi ntera. Tamaze iyo ntera noneho ni iyihe? Nibwo ambwiye ngo hari abantu, hari ukundi babyita mu Kinyarwanda, ubwoko bundi ni rusange, bivuze ibintu byinshi. Ambwira ati hari abantu ati ngo bitwa Abakono bashaka kwimika umwami wabo, ati okay, ibyo bikiri aho, ibyo ndabyumva, bashaka kwimika abami Abakono, n'uwo musirikare niwe byamuzanye. Abandi bo hari ubwo wabyirengagiza ukavuga uti tuzambikurikirana hanyuma, ariko urambwira ngo uwo musirikare, uwo mukoroneri yaje muri ibyo. Ati ndamubwira ntiwagize neza kumufunga, kubafunga, yafunze bari nka babiri cyangwa batatu, ntiwagize neza kubafunga, ariko mukurikirane mumenye ikibazo icyo ari cyo, mumbwire kirenze aho. Ni kuko iyo ibintu bimeze bityo haba hari ibindi birenze biri inyuma. Nicyo kintu cyahereye ko kiza kandi koko twaje gusanga ibintu bindi byinshi birenze n'ibyo, ubwo ndaza kubigeraho nabyo. Barakurikirana, bagiye kuvuga bati ndongera ndamuhamagara, nabwo ariko bambwiye ko wafunze umusirikare, abasivili bo bari babirimo byagenze gute? Ubwo arambwira ati ni nkumbwira ati abasivili jye simbashinzwe. Ndamubwira ntoke nibyo ndabigufasha, noneho ibyo bindekere genda bashinzwe bose. So mpamagara muri za minisiteri abishinzwe, baza mu nkurikirane ibi bintu mumenye ni iki. Hatangira barambwira n'aka n'aka yari ariyo, n'aka n'aka yari ariyo, n'aka n'aka nande, akambwira bamwe bavuye i Kigali, bavuye muri kapitali, nta nubwo ari aba hano, abandi ni abacuruzi, abandi ni aba, ndavuga si ibi bintu ko bati ndetse na Gatabazi, Gatabazi wahoze ari gavana, Gatabazi saba umukono. Nuko nubwo nawe naramuhamagaye, Gatabazi iki yasize ibintu nta wapi, nawe uri umukono uri igisambo gusa. Ugomba kuba utazi n'icyo uri cyo wowe. Abo bambwiye bose ngeze aho ndabahamagazaga ndabicaza. Nasanze n'abantu benshi ari abo muri RPF. Mbwira, mpamagara SG, Secretary General w'umuryango wa RPF, nabwo nishakira aba bantu bose, ndashaka kuvugana nabo. Baraza, ndababaza: "Mwebwe aha nimumbwire, mwagiye mu biki?" Of course urumva nta n'ufite igisobanuro. Bajyaho bavuga ubusa. Ubwo na Gatabazi nyine yari yicaye aho nawe namuhamagaye muri abo bose n'abandi na vice mayor, ni vice mayor, eh? Wo muri aka karere wa Musanze, nawe yari ari aho. Ndabaza meya, vice mayor: "Ni ibiki wagiyemo?" Atangira arambwira ngo nagize ngo barabyemeye, ngo barambwiye ngo babitangiye uruhushya. Ntibande? Akananirwa kubisubiza. Ntubaze se ubundi wowe uri vice mayor, uwagiye kukubwira ngo babitangiye uruhushya ninde? Ni meya? Ni guverineri? Ninde? Agaceceka, ati: "Niko bambwiye gusa." No ahubwo bari bakwiye kuba bagusaba uruhushya kuko nagize ngo bavuze ngo uri vice mayor, wari ukwiye kuba waratanze uruhushya cyangwa wararwimanye, uri umuyobozi. Naho urambwira ngo barakubwiye ngo babitangiye uruhushya, ngo nawe ujyayo. Vice mayor wagiye mu bintu utazi kubera ko byatangiwe uruhushya kandi uri umuyobozi. Aho ndumva ntangira kumva ko hari ikibazo kigomba kuba kitoroshye. Ariko aho ngaho ndababaza, noneho igihe bitaragera na kure, ndashaka ko mumfasha tukumvikana. Ubu koko mwarironze nk'ubwoko, muragenda murahura, mujya gushyiraho umuyobozi wanyu, sinzi n'ibindi mwagombaga gushyiraho cyangwa iki. Reka mbabaze akantu kamwe: U Rwanda ko rufite bene ayo moko menshi, ubu nibujya gucya undi nawe agahamagara ubundi bwoko bwe, undi nawe agahamagara ubwoko bwe, n'undi, ubwo ariko niko hagendamo abapolisi, abasirikare nka kwa kundi umwe bafashe, ba vice mayor. Ubwo ni ukuvuga ngo buri umwe arajya mu bwoko bwe, sibyo? Hanyuma murasigarana ikihe gihugu? Murasigarana iki? None se abantu barasaze? Niko ubu pe ba bandi mwebwe muvuga ko muvuga ari kumvikana, mwavuze iki noneho ko ntacyumva? Ijambo mwavuze ni irihe? Ubu twese uko twicaye aha twigabanye mu moko yacu, hanyuma tugende dutyo, ariko tubaho muri uru Rwanda. None se urumva wabikora rwa Rwanda, cya kibazo nabazaga, urwo Rwanda rukazagera aho rugera na busa muri ya majyambere navugaga? Nicyo natangiriye mbazaga, ya myaka 40, 50, 60, ugasanga u Rwanda, Afurika iracyari aho yari iri cya gihe, abandi baragiye. Erega icyabishubije inyuma ni iki ngiki. Ubu ikintu cyo kwironda mu moko cyaje gite mu buryo bw'amajyambere, mu buryo bw'ubumwe bw'Abanyarwanda, gifite uwuhe mwanya? Nimukinsobanurire.